Bakunzi b'inkuru z'urukundo kuri Zasha TV, mbanje kubasuhuza kandi mbahaye ikaze. Inkuru yacu y'urukundo y'uyu munsi tuyitangiranye n'umusore witwa Leo. Ni umusore mwiza, arabyutse yambara neza, maze ajya kureba umukunzi we. Akigerayo rero asanze urugi rudafunze, maze ntirirwa akomanga ahita yinjira, ariko atunguwe no gusanga sheri we ari kumwe n'undi musore ari kumuca inyuma muri salo ye. Maze uyu musore ahita ahagarara arabareba cyane, ariko nanone abura icyo akora ahita ahindukira arisohokera. Uyu mukobwa amwirutse inyuma amubwira ati rwose sheri, ibyo ubonye ntabwo ari byo, ibyo utekereje si byo, ntabwo ariko bimeze, mbabarira rwose tuvugane. Uyu musore aramwihorera maze agahita yigendera. Ku rundi ruhande rero hari umukobwa witwa Kelly, ari mu biro ari kumwe na sekreteri we. Sekreteri we ari kumubwira ati rero weekend nziza rwose bosi, kubera ko ejo ngiyewe mfite ubukwe. Maze bosi akamubaza ati ejo se ntabwo uzakora? Umukobwa ati ntabwo nzakora, hari ubukwe bw'inshuti yanjye nzajyamo, narangije kubiplaninga. Maze uyu muposa ahita amubwira ati oya rwose, ejo ugomba gukora, nta kintu kimwe cyakunze gukora kuko dufite ibintu byinshi byo gukora. Maze uyu mukobwa akamusubiza ati ariko nyamara uyu muntu ni inshuti yanjye magara, rero ndasabwa kuba ndi muri ubu bukwe uko byagenda kose. Maze uyu muposa ahita amubwira ati ubundi se mu bukwe si ukugenda ukarya ukanywa? Nta kibazo rwose, natwe niturangiza akazi nzagusohokana. Maze uyu mukobwa akamubwira ati ariko no kuri sibyo byonyine, ndakenewe rwose muri buriya bukwe. Bose ahita amubwira ati rero ati se ndi waramubwiye ko agomba kwitegura? Umukobwa ati yego, namubwiye ko agomba kwitegura uko azajya afata neza umugabo we, uko azajya amwitaho n'uko azajya amwubaha. Maze uyu mubosi ati ntabwo ari byo nakubwiraga, nakubwiraga ko agomba kwitegura ukuntu azahemukirwa, agomba gutangira kwitegura umubabaro. Maze sekretari ati hoya, uyu nguyu ntabwo byamubaho, uyu musore rwose aritonda kandi bazananye igihe kinini, ntabwo rwose yabikora. Maze uyu mubosi ahita amubwira ati abagabo we ntabwo ubazi, umugabo rwose iyo mugitangira kwereka ko ari amahoro atariko nyuma y'iminsi mike cyane atatangira kuguca inyuma. Ati ikibabaje rero si ikindi, ni uko rwose uko wabigenza kose, waba mwiza ute, wamwubaha ute, waba uteye ute, uko waba umeze kose, ntago bibuza umugabo kuguca inyuma, ntago bikundira ko hari impamvu yaba afite kugira ngo aguce inyuma. Umunsi umwe rwose urabyuka ugasanga yaguciye inyuma, kandi none ikibabaje usanga rwose umukobwa bagucanye inyuma adakwiye no gufungura imishumi y'inkweto zawe. Uyu mukobwa yaratunguwe maze aravuga ati ni ukuri nizere ko ibi bintu bitazaba ku nshuti yanjye, ati kuko baramenyeranye. Maze uyu mubosi ahita amubwira ati ibyo nibyo uri kwitekerereza? Ati ngiye icyo mvuza cyo ni kimwe, ejo ntabwo uzajyamo, niryo jambo ryanjye rya nyuma, ugomba kubyuka ukaza ku kazi. Ku rundi ruhande rero bukeye mu gitondo Leo yazindutse ajya ku kazi. Maze akigerayo sekreteri we yarakomanze amuzaniye amadosiye yari yamusabye. Maze Leo ayarebamo arangije aramubwira ati ni gute ibi bintu utabirangije neza? Nabiguhaye saa 12 z'igitondo none ubu turi saa 9, ni gute utararangiza ibi bintu? Uyu musekreteri we yaramubwiye ati rwose bose mbabarire, naraye ngiye muri aniverisere y'inshuti yanjye. Ati maze aniverisere irangiye uwo mukobwa bahise kandi bamwambika impeta, atumva ibirori byahise bikomeza rwose biba birebire. Maze uyu mubosi nawe ati ati nta soni, atubwo ibyo nibyo byatumye ukererwa akazi? Ati kumwambika impeta, atubwo mbese bamwambitse impeta? Ati umusore nawe arishima cyane n'umukobwa arishima ngo bambikanye impeta. Ati maze umusore afata ikiganza akereka abantu bari baraho. Maze sekretari nawe ati yego rwose nuko byagenze bari bishimye. Maze Leo akomeza amubwira ati ibyo ngibyo nibyo akanya gato. Ati izo ni inzozi zirangira vuba cyane. Ati ibyo rwose bisa no guca umugani, ni ibintu bitabaho kandi bitaramba. Ati kubera ko nyuma y'iminsi mike nibamara kubana azahita musanga rwose ari mu maboko y'undi mugabo. Ati ibyo rwose atumva ati ni ibintu by'akanya gato ku buryo bitakabaye byanabatakarije igihe. Uyu mugabo rero rwose umva yari yarahuzwe ibintu by'urukundo kuva cya gihe yasangaga umukobwa w'inshuti ye ari kumuca inyuma ari kumwe n'undi musore. Hashize iminsi rero wa musekreteri wa Kelly arasohoka ari ku mugoroba, maze akajya kunywa kamwe. Ahantu yari yicaye rero hahita haza na wa musekreteri wundi wari wo, maze bakicarana ariko baba bataziranye. Maze
wa msekretari wa Kelly yatangira kwishima atangiye kwiririmbira rwose kuko yari ari kunywa agasembuye telefone gahita isona agahita yitaba maze Kelly agahita amubwira ati umva tangira rero usubize ama email yose y'akazi kuko ndakeka yabaye menshi uyu mukobwa ahita amubwira ati yego ngiye kubikora agakopa telefone maze gahita yitotomba atari ku mana yanjye ubu boss nzamugire nte ntabwo rwose ajya atandukanya amasaha y'akazi n'ay'ikiruhuko sinya nduhuka ibintu bye byose ni akazi gusa iyo ntangiye kumva rwose meze neza ntangiye rwose kurira gusa ahita amubwira ngo ni ntangire gusubiza ama email y'akazi maze uyu musore ahita amubwira ati ariko ndabona wagira ngo rwose akazi karakubangamiye atubanza rwose aka kazi kakugora maze uyu mukobwa aramubwira ati umva ati ndabirambiwe ntabwo wabyumva ati boss wanjye w'ubwe rwose ni biro y'akazi ati ntajya ava muri biro ahora muri biro ahora mu kazi nta kindi kintu ajya akora maze uyu musore aramubwira ati ati buretse rero ngutere inkuru ati noneho nanjye mfite boss ati boss wanjye nta mwana agira nta mugore agira nta n'umushere agira ati ibintu bye byose ni akazi ati nta nshuti agira ati mbese ati subundi ko abana abantu bameze kimwe ati bano bantu bameze kimwe wagira ngo rwose baravuka Aba bakozi bombi rero bahita bibwirana cyane cyane ko bari bumvise bahuje ibibazo uyu mukozi wa Kelly yari umukobwa naho uwariwo yari umuhungu ubwo rero tujya ku rundi ruhande ubwo ni kwariwo yicaye muri biro maze telefone yita isona arahitaba ahita atangira gusomera umuntu atari ko wowe ndakubwiye kuva ryari ngo ntuzongere kumpamagara ubwo yari wa mukobwa yafashe amuca inyuma wari wongeye kumuhamagara ati narakwiyamye rwose nakubwiye ko ntakigukeneye mu buzima bwanjye Maso wa mukobwa ahita amubwira ati ariko nukuri ndagukunda cyane kuko bagirwa byarananiye uyu musore ahita arakara ati nta soni ati nkunda ati ntabwo wigeze unkunda habe na rimwe maze uyu mukobwa ahita amubwira ati rwose ati nikosa nakoze ariko mbabarira uyu musore ahita amubwira ati nikosa wakoze nta kibazo ngaho subira gukora iryo kosa nushaka unagume muri ayo makosa yawe ngiye nta mwanya mfite wo kumva ayo mafuti yawe ahita akupa telefone rero Abakozi rero bombi barongera bagahurira ahantu bari basohokeye ariko mu by'ukuri ntabwo bari babyumvikanye maze uyu mukobwa aba rwose yababaye akabwira uyu musore ati ndumva mbabaye cyane ati boss wanjye ni umwana mwiza cyane atari ko nanone kubera ukuntu yahemukiwe mu rukundo rwose ahora ababaye yumva ko ibibazo bye byose agomba kubimarira mu kazi ati rwose urabona yakoze ubukwe atamaze gukora ubukwe yashize ibyumweru bibiri gusa asanga umugabo we ari kumuca inyuma kandi yamucanaga inyuma n'inshuti y'uyu mukobwa ati rero boss wanjye yahise rwose aba mubi cyane ati yumva rwose yanza abagabo maze uyu musore nawe ahita amubwira ati neza neza nakubwiye ko aba bantu bacu bagira ngo bave indi imwe ati boss wanjye nawe ni umuntu mwiza cyane atariko kuva umukobwa we umukobwa w'inshuti ye yamuca inyuma rwose yahise atakaza icyizere cy'abakobwa ndetse rwose uhita ubona uwo muntu butakaye ati yahise afunga umutwe cyane ku buryo atabashaga kumva ibintu byerekeranye n'igitsina gore maze bahita bavuga batari ku bundi ubu ngubu ntabwo twabitekerezaho neza maze aba bantu tukaba twabahuza bityo bakaba inshuti bakaba bagira bakanakundana bakajya basohokana ko natwe byatuma twibonera umwanya wacu ndetse tukabona n'umwanya wo kuruhuka kuko nabo baba noneho bari busy muri relation yabo babyumvise bumva kuko ni igitekerezo cy'inyamibwa uyu mukobwa yahise abwira uyu musore ati mbe igitekerezo cyiza we ahubwo reka dutekereze ukuntu twabigenza maze aba bantu tuzabahuze nuko ariko boss wanjye we bigoye kubera ko ntabwo abashaka kumva rwose unavuga izina ry'umuntu w'umugabo ariko reka tubitekerezeho neza umugambi rero aba bombi barawunoza maze bakumvikana ko bagiye gutangira akazi buracya mu gitondo rero ni kwariwo maze sekretari bagakomanga bakamubwira ati njira uwo sekretari aba afite akantu mu ntoki kameze rwose nk'akarimo kado maze agahita abwira boss we ati boss ati ibi bintu ni ibyawe sinzi umuntu wabisize ku muryango akomeza abimuhereza maze boss ati ibise ni ibiki ati uyu se ninde wabihashyize ati uyu munsi anniversaire yanjye gute se umuntu yampa kado maze uyu musore agahita amubwira ati nyine ubwo reba ibirimo yenda uramenye wabyohereje uyu mu boss ahita akoramo maze agakoramo agakarite kari kanditseho ngo ni umukunzi wawe w'ibanga wakohereje ibyo bintu
maze uyu mugabo ahita arakara akarakara cyane ati nta soni ati umukunzi wanjye wibanga ati buse banci nyuma yari ari hehe uyu muntu wahundaga mwibanga kuki ataje ngo babuze kunci nyuma ati nta soni maze atangira gusomera uyu musore ati ngiye umuntu uzongera kunzanira ibintu by'ubugoryi nk'ibi nzahita nkwirukana niba ushaka akazi kawe ntuzongere kunzanira ibintu nk'ibi ngibi uyu musore aramubwira ati ariko ntago nari mbizi nuko nsanza birambitse hariya maze bose ahita bimuhereza ati genda ureba aho bijugunya ihute maze uyu musore aramubwira ati none se bosi ati mbibike hehe uyu mu bosi burakaye cyane ahita amubwira ati ngaho bimbike ku mutwe niba ubona utabona aho bishyira ati mbi imbere vuba bijyane cyangwa se ugende ubyitwarire cyangwa ubijugunye mbi imbere sohoka umusore ahita asohoka yihebye rwose ku rundi ruhande rero umukozi wa Kelly nawe yarazindutse maze amushyira ururabyo maze aramubwira ati bosi ibi bintu rero mbikuye imbere y'umuryango ntabwo nzi umuntu wabihasize maze uyu muposi ahita amubwira ati ubwo rero ntabwo ari ibyanjye atwo ngewe rwose nta muntu wanyoherereza indabyo atari kuri aniveriseri yanjye bose basubizaga kimwe rwose aba bantu wagira ngo hari icyo bapfanaga maze uyu mukobwa ahita amubwira ati ni ibyawe atereka nkusomere karte aramusomera maze amusomera avuga ati umuntu nkunda kandi atabizi ndagukunda rwose nubwo utanzi ariko ndagukunda kandi rwose humura nzaguhindurira ubuzima maze uyu mukobwa akimara kubyumva yahise abwira uyu musekereteri ati ibyo bintu rwose ntabwo ari ibyanjye ati binkura imbere ati ni gute uzana ibintu utazi ati se wisanga ari ikibombe kirimo undi nawe ati nta kibombe kirimo ati rwose ni letre isanzwe ati binkura imbere rero rwose sinkeneye no kubibona nigeze se nkubwira ko kandi niteguye kuba najya nakwakira ibintu nk'ibyo bijyane njye iyo mikino sinjya nyikina uyu musekereteri yahise abiterura maze aragenda ahagarara kuri resebusiyo maze ahita avuga ati imigambi yacu yose iranze uyu mukozi w'umukobwa rero yahise ahamagara wa wundi w'umuhungu maze aramubwira ati ni ukuri bari banyirukanye kubera rwa rurabyo nahaye bosi nawe ahita amubwira ati kubera ya kado nanjye bari banyirukanye rwose habuze gatoya maze uyu mukobwa ahita amubwira atari ko hari ikindi kintu ntekereje ati kuki se tutabapangira maze bakazahura uyu muhungu ahita avuga ati wowe rwose mbabarira wimbeshya noneho kubera ko bahita banyirukana n'ubundi habuze gato maze uyu mukobwa ahita aseka ati ninde se bakubwiye ko uzagenda ukabwira bosi wawe ngo ugende ujye guhura na bosi wanjye ati da ati tuzabipanga ku buryo bazahura bikitwa nkaho bitunguranye babyumvikanyeho rero maze uyu mukobwa ahita agenda abwira bosi we ati bosi ati rwose urabizi ko ubushize tujyana muri resitora bitarangiye neza ati none rwose ndifuza kumperekeza maze nkajya ngo gufata ibya saa sita uyu mubosi rero yahise amubwira ati none se kubera iki utakwijyana maze uyu mukobwa aramubwira ati rwose ndifuza ko tujyana uyu mubosi nubwo rwose yari yarahemukiwe akagira umutima mubi mu byerekeranye n'urukundo ariko ahandi yari umwana mwiza cyane ndetse yumvikanaga n'uyu musekereteri we nta nubwo rwose yajyaga amubwira nabi maze abwira umusekereteri we ati urumva ukeneye ko nguherekeza maze sekereteri we ati ni ukuri nanezerwa dusangiye uyu mubosi yahise aseka maze aramubwira ati nta kibazo twagenda wa musore rero nawe yahise agenda abwira wa mubosi we w'umugabo ati rero hari umukiriya ushaka ko turi gusangire muri resitora ati hari afera ashaka ko twumvikanaho uyu mubosi ati none se kuki ataje hano undi ati yavuze ko twahurira muri resitora agahita agenda adakeneye gutinda maze uyu mubosi yahise amubwira ati nta kibazo bumvikanye amasaha rero bose ubwo bari bayahuje n'uwundi bahita bagenda bajya muri ya resitora bakigera muri resitora rero aba bose uko ari bane barahahuriye maze ba bakozi bahita barebana bicaniye akajisho buri umwe wese ahita yegisikiza ati mumbabarire ndaje aragiye ahita asohoka ariko ubwo ntabwo bari bicaye ku meza amwe gusa babiri babiri bari bagiye bicaye ku meza yabo maze aba bakozi bahise basohoka bajya hanze bahamagara manaja wa resitora baramubwira bati turashaka kugusaba serivisi hari abantu babiri dushaka ko uduhuriza maze ukigira nk'aho hano hari tombora yo gutombora kurira muri VIP ariko bakarira ubuntu ati ibyo byose turabikwishyura turenzeho n'ayawe ariko uze kubidukorera ubaduhurize kuko ntibumvikana kandi turashaka ko bahura manager rero yarabyumvise maze abibafashamo yaragiye rero azana udupapuro ahera kuri ya table ya wa mugabo maze arababwira ati hano rwose dufite tombora umuntu agatombora ibyo kurya maze akajya kurira muri VIP baratumuzaniye rero abaragatomboye maze bahita bamwereka ahari bujye bati genda hariya kuri ariya meza ubwo yari ameza y'ahandi hantu hari hihere
baherereye. Uwo mu mama rero yari yagiye kuri toilette we nawe baraje, maze bahita bamubwira bati hano hari tombora, reka nawe utombore. Yaratomboye bwa mbere maze arabyica, baramubwira bati akira nta kibazo yandi mahirwe. Yatomboye bwa kabiri maze aravuga ati gute se hari umuntu utakwishimira rwose kubona ibyo kurya by'ubuntu? Maze ubwa kabiri nawe yasatombora, bahita bamubwira bati ngwiyo nawe tukujyane muri VIP ujye kurirayo. Bahise bamujyana rero abona ahingutse ku meza yicayeho umuntu w'umugabo. Yahise arakara ati gute se uyu muntu yicaye ku meza yanjye? Ati nzi ko aya meza ari ayanjye njyenyine. Uyu mugabo nawe ati nanjye nzi ko ari ayanjye njyenyine, gute se twakwicarana? Ubwo baratangiye baratongana, barashwana koko. Maze uyu mugabo abwira uyu mukobwa ati ndabazi n'ubu ndabakobwa. Atubwo ngubwo atuburandebye rero ubona ndi umukire, ubona mfite amafaranga, ubona uje kumprofita. Ati ngiye ntabwo wambona. Ati ntabwo wambona byoroshye. Maze uyu mukobwa nawe ati ntasoni. Atubwo rero ati ngiyewe ntabwo uzi ukuntu nduha nshaka amafaranga, uburandebye rero ngiyewe ubona nkwiye guprofita umugabo nsanze mu kabari. Barashwana hafi kurwana, maze birangira bya biryo bagiye batabiriye bose bahita batandukana, umwe arataha undi arataha. Kerry rero na sekreteri we bageze muri biro, maze Kerry ahita abwira sekreteri we ati mbega ati urabona ngo umugabo ansuzugurire ku biryo by'ubuntu koko? Yifata ansebye ngo ngiyewe ngo nkunda amafaranga, ngo ubona mbonye amafaranga ngo ndashaka kumuprofita. Ati uriya mugabo arandakaje. Atarandakaje koko. Kerry akomeza aritotomba ati ngiye sinshobora kubyumva ukuntu umugabo yifata akansuzugura. Ngiyewe nkora nkabona amafaranga bivunanye kugira ngo nibesheho nta mugabo n'umwe nsabye, ati yifata ansuzugure. Uyu mukobwa w'umusekretari yahise amubwira ati ariko boss ihangane n'ukuri wabona yabikubwiye atabitekerejeho. Maze noneho Kerry arasara ati nta soni, ugiye ku ruhande rwe uramukikikiye aho kugira ngo umufashe tumutuke umuntu watutse boss wawe, none nawe uramufashije. Kerry ati mbabarira rwose boss. Ati nibyo wakabaye wambwiye kare, wakabaye wambwiye ngo ni nkubabarire. Ubwo rero ibyo byararangiye maze ba bakozi bombi barongera barahura bati ariko se noneho ku bintu byose turi gupanga bikwanga turaza kubigenza dute? Maze uyu mukobwa abwira umuhungu ati ariko no kuri boss wawe rwose nta kinyabupfura agira, uzi amagambo yose yabwiye mabuja wanjye. Maze uyu muhungu nawe aseka ati none se wowe wambwiye yuko boss wawe nta kintu yakumva ku muntu w'umugabo? Maze undi nawe ati yego boss wanjye rwose ntago yumva abagabo, ariko nanone boss wawe rwose yagize ikinyabupfura gikeya. Maze uyu musore ahita amubwira ati ariko ntabwo rwose dukwiye kurekera aho ngaho, dukwiye gukomeza kugerageza. Maze uyu mukobwa aravuga ati rwose ndabona noneho bazatwirukana. Maze uyu musore ahita amubwira ati none se si wowe wambwiye ko dukeneye ko rwose ba bosi bacu bakwishima? Nta kundi kuntu rero bakwishima badahuye ngo bamenyane, tugomba gushyiramo agatege. Maze uyu musore ahise amubwira ati ariko ubundi ubu nta kuntu twareba ibintu dukora twese, ibyo kampani zacu zikora, maze tukabibyaza umusaruro tukaba aribyo twakwinjiriramo tubahuza. Umukobwa yaravuze ati ariko uzi ko ari byo? Barabinogeje rero maze bakora na dosiye. Uyu mukobwa yarabyutse azishyira umukoresha we aramubwira ati boss hano rero hari kontra yihutirwa rwose kandi ntabwo igomba gutinda, yisinyeho rero. Boss yacishijemo amaso gake maze ahita yisinya aramubwira ati iyi kontra irihutirwa cyane, genda ubwire comptable ahite yishyura aba bantu byihuse kubera ko tugomba kumara ibyumweru bibiri aka kazi kararangiye. Uyu mukobwa yahise agenda yihuta maze ahita ana ya dosiye. Ku rundi ruhande rero ahita ahamagara wa musore ati rwose byaciyemo, maze bagahita baza boss we na wa musore bagahita baza bagakomanga bakinjira, maze sekretari agahita abwira boss we ati dore rero na ba bantu mwasinyanye kontra n'aba ngaba. Ye baba we uyu mu boss kazi aba agikubita amaso wa musore rewo, maze agahita yenda kwiyahura ati ntumbwire ko ibintu nasinye ari iby'aba bantu, ntumbwire ko wabinkora undi atari ko ngewe aba bantu ntago mbazi. Ati ntabwo mbazi, nabonye dosiye gusa. Undi akita wihuta uyigarure, undi atari ko wambwiye ko mpitanyehereza comptable agahita bishyura byihuse. Maze Kerry wari urakaye yahise abwira rewe ati amafaranga yanjye ndashaka ko muyansubiza byihuse kandi kuko njye sinakorana nawe business. Maze rewe ahita amubwira ati ntabwo bishoboka kubera kisa tugomba kugusubiza kandi akazi kawe katatunaniye. Maze
uyu mukobwa itamubwira ati nge ntago nabasha gukorana nawe ati kubera ko rwose ndabona wowe nta kintu ushoboye nta nicyo wageraho maze rewa itamubwira ati maze nuke ngenyine ariko company yanjye yireke nunsebye rwose kuko ngende umukozi w'indashyikirwa ibintu nkora byose mbikora neza cyane ntabwo rero rwose ngewe wantuka kandi akazi kanje nzi neza ko ngashoboye nunsebereza akazi aba bombi baratonganye bigera kure maze rewo aravuga ati ariko n'ubundi ngiye kanisubirire mu biro ndabona hano hantu ntahaguma n'umunota umwe ati kubera ko mu biro niho nubashwe niho abantu baza agaciro kanjye naho hano rwose ndabona abansuzuguye bangize umuntu wa feke maze ba basekretari bombi bari babitambitse hagati wawe ni umuhungu abwira bosi ati ariko bosi rwose rekera aho ngaho cica make ati kubera ko uri umunyamwuga kandi umuntu w'umunyamwuga ntabwo rwose ushobora kureka business gutya ngo nuko ngo umuntu ngo ari kwitonganya oya aho bikore nk'umunyamwuga tumukorere neza maze nawe rwose amenye yuko dushoboye ati bose ntabwo iyi diro wayireka ntabwo wayireka ngo nuko ngo uyu muntu ngo atari kubyumva ahubwo ugomba kumwumvisha ubwo rwose umusekretari wa rewo yaramwumvishije koko rewo yumva agomba guca bugufi nk'umuntu w'umunyamwuga ntabwo akwiye kwivumbura ngo agende aba basekretari bombi rero barabwiye bati rwose ibibazo mufitanye biri personnel nimubishyire ku ruhande ati maze mwebwe murebe ku kazi gusa mukore kuko muhujwe n'akazi ibibazo byanyu mubishyire ku ruhande akazi ntikarangira muzangira mubisubirane nta kibazo ariko nimuba abanyamwuga ku mpande zombi mukore akazi kanyu mutavanzemo amarangamutima aba bombi bumvise koko barushijwe ubwenge n'abakozi babo maze baca bugufi barumvikana baravuga bati tugiye gukorana kubera ko ari akazi ariko rwose nta kindi ati Imana izatubabarire aka kazi karangire vuba vuba maze dutandukane aba bose rero bumvikanye ko bagiye gukorera mu biro bimwe bya Kerry naho aba basekretari nabo bagakorera mu biro bya sekretari wa Kerry baratandukanye rero maze rewo agenda abwira wa mukozi ati umboneye ubwiyemezi uriya mukobwa afite mbega ubwiyemezi we arirata ariyumva ati Imana nyagasani sinzi ko tuzashobokana pe maze rero ku rundi ruhande aba basekretari barabyutse barahura maze barishima baraseka batuzi ko noneho ibintu byacu bitangiye gucamo maze wa mukobwa ahita avuga abwira uyu musore ati uzi nibatangira gusohokana njyewe nzakoresha ikirori cyo kwishima maze uyu musore ahita amubwira ati noneho se nibakora ubukwe umukobwa ahita amubwira ati noneho nibakora ubukwe njyewe nzabagurira inka nziza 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 yo kuba bagira mu bukwe bwabo barasetse batangira kwishima rwose kuko babonaga ibintu byabo bitangiye kugenda neza umunsi wa mbere wabo rero w'akazi Leo na Kerry bahuriye muri biro imwe maze baricarana ku meza imwe bakora akazi karashyuha ubwo ariko buri wese yari arimo kunywa agasoda maze hari akabore kari karimo biswi Kerry yari ari kurya maze z'ukuru Leo yatwawe n'akazi atakibuka uwo bicaranye maze abakozemo afashe biswi Kerry yahise amubwira ati nta soni urankorera muri biswi utazinsabye maze Leo ahita amubwira ati mbabarira rwose nibeshye Kerry yahise amubwira ati wibeshye cyangwa uri umujura ubwo ni ubujura ntabwo ari ukwibeshya uranyibye maze ahita amubwira ati mbabarira noneho Leo yahise afata ya biswi ayisubizamo noneho Kerry yahise asara ati nta soni urafata biswi wariyeho maze ukayinsubiriza mu isahani ntati none sagira ngo mbigenze nte ko ari umwe ngo nyisubizemo maze Kerry yahise abwira Leo ati yifate vuba yisubirane Leo ati ngo iki aturamwiye se ngo nyitware maze ntati yego yifate yinkurire mu isahani maze Leo ahita akuramo ya biswi ayirambika ku ruhande ubwo rero ba basekretari bombi uko ari babiri bari binjiye babwira ba bosi babo bati mwiriwe neza bati none se ko tugiye kurya tubazanira iki maze Leo abwira sekretari ati njyewe ni inkoko n'umuceri nk'ibisanzwe maze Kerwe ati wowe usanzwe ubizi ibyo nkunda n'ubundi bari byunzanira wa musekretari rero wari wese amubaza ati ariko bosi biragenda neza nta mahoro nta kibazo maze bahita amubwira ati njye sinjya nshaka ibibazo n'abandi bantu ati ni akazi kabo niba bo bashaka ibibazo njye rwose nta bibazo nshaka ati nta kibazo nta mahoro babakozi rero bahise bisohokera maze bajya kuzana ibyo kurya kuko baragendaga n'ubundi bakabibizana muri resitora ariko bakabirira ku kazi bamaze rero kubapakingira ibyo bari buzane maze wa musore abaza wa mukobwa ati byose wabibonye se umukobwa ati yego umusore ati nizere ko ku biryo bya bosi wanjye utigeze ushyiraho ibitoki maze uyu mukobwa ahita amubwira ati hoya ntabyo nashyizeho ibitoki biri
ku biryo bya boss wanjye gusa ati kuko boss wanjye arabikunda cyane nakize ibitoki bitanu basi umusore atamuza ati subuye ibitoki bitanu se byinshi cyane undati arabikunda cyane nta kibazo maze uyu musore yahise amubwira ati ariko uzi ko ibi bintu dushobora nabyo kubibyaza umusaruro ati ubuse ntidushobora gufata ati dufashe aturabizi neza ko iyo abantu basangiye biyumvanamo kuko byari bimeze ku buryo umubano wabo ushobora kuba mwiza ati none ubu nta kuntu twafata ibyo bitoki bya boss wawe tukabishyira ku biryo bya Leo maze byabageraho boss wawe kubera ko kundi bitoki cyane nabona biri ku biryo bya Leo arahita amubwira ati impaho ubwo byanze bikunze bari buvugane kandi basangire maze uyu mukobwa ahita abaza uyu musore ati nase niki kikubwira ko boss wawe ari buhe ibiryo boss wanjye maze uyu musore ahita amubwira ati boss wanjye rwose ni umusore mwiza kandi w'inyangamugayo arasobanutse rwose ntabwo yareka gusangira n'umuntu ati biri bwemere nta kibazo uyu mukobwa ahita avuga ati mana nengasari noneho dore ko batanyirukaniye ibindi byose ubu banyirukanye kubera ibi biryo nabigirane umusore ati humura biraza gucamo ndabizi babigenza kwa kundi rero maze ahari inkoko n'umuceri bakagenda bakahahereza wa mukobwa maze ahari ibitoki n'umuceri bakabihereza Leo ubwo nuvuga ko buri wese mu byukuri baba bamuhereje ibyo atatumye ndetse bakamuhereza ibyo adakunda kandi ibyo akunda bakabihereza undi rero yarebye mu biryo bye maze ahita abaza uyu mukobwa we ati mbabarira umbwire gute se wanzaniye ibi biryo kuko ndiba nta bitoki birimo maze umukobwa ahita amubeshya ati muri restaurant yacu rero nta bitoki byari bihari hari inkoko n'umuceri gusa wa musore nawe ahita abaza umukozi ati gute se wanzaniye ibi biryo ati n'umuceri rwose se ndikubasha kuwubona ndikubona ibitoki gusa maze uyu musore ahita amubwira ati boss ihangane rwose ntabwo nzi ukuntu byagenze nibyo byonyine nabonye nubwo byukunda nari mbizi ariko ntabwo nabibonye maze wa musore ahita abwira Kerry ati fata kuri ibi ngibi nta kibazo ibitoki ni byinshi rwose bigabanyeho maze kare ati reka ntabwo narya ibiryo byawe utaza kubintukira ati ngiye sinshobora gufata ikintu cyose cyawe ati ikintu cyawe sinshobora uyu musore ahita amubwira ati ariko njye ntabwo ndi umwana mubi gute se ntabwo utukira ibiryo kuko ntabwo ndi bugutuke irire uyu mukobwa ati uri kumbeshya ati ni ukuri atirire nta kibazo rwose sindi bugutukire maze uyu mukobwa akajya avuga ati ubwo nta kibazo nyinginze reka mbifate ariko mu by'ukuri yarabishyiraga kuko yakundaga ibitoki cyane ati kubera ko nyinginze reka mbifate ati ariko ntuze kunuka kubera ko ntabwo mbigusabye ati ntabwo nkinginze ngo ubimpe ubwo rero wamushyiriraho maze wa mukobwa nawe akamushyiriraho inkoko bakarya nyine maze uyu mukobwa Leo agahita abwira Kerry ati none se kutambwiye Merci maze wa mukobwa agahita abimubwira atamureba ati ngaho basi Merci atamureba ariko nyine bagaseka bakarya bakarangiza maze uyu mukobwa ahita abwira uyu musore ati none se kubera iki wigize umwana mwiza noneho byagenze bite maze uyu musore ahita amubwira ati ntabwo nabyigize n'ubundi njye ndi umwana mwiza uyu niwe njyewe numara kumenya uzamenya ko njye ntari umwana mubi maze uyu mukobwa ahita amubwira ati mbabarira cyane ntabwo nkeneye kukumenya nta kindi nkeneye kukumenyaho rwose uyu musore ahita amubwira ati nta kibazo uko ibihe bizagenda bigenda uzamenya ko rwose uyu ari we njye nuko ntere ntagari ukwijijisha njye ntabwo ibintu by'imishiha rwose bigira baba sekretari nabo bagiye kurya maze baraganira baraseka maze umukobwa akajya avuga ati mbega ibiryo biryoshye ati ni ukuri keretse iyi resitora nyibye ibirungo byayo nanjye nkajya mbikoresha maze uyu musore aramubwira ati oya ntumbwire ko utazi guteka maze umukobwa aramubwira ati ndabizi cyane ati ni uwuhe mukobwa utazi guteka uyu musore aramubwira ati yego hari abakobwa batazi guteka mama ari kuba bagure maze bakajya bajya kugura ibiryo mu maresitora uyu mukobwa aravuga ati ibyo bintu ntabwo bishoboka gute wajya kugura ibiryo by'abana bawe n'umugabo wawe utabasha guteka ati ngiye guteka ndabizi cyane rwose kuko natangiye kubyiga nkiri muto baranezerewe rero barasangira rwose barishima kuko ibintu byabo byaje no kugenda rwose biba amahoro masa abakozi bombi bakomeje kuganira maze uyu muhungu abaza w'umukobwa ati ese wowe ufite umusheri unati hoya ntawe mfite ati kubera iki ntawe ufite se kandi uri umukobwa mwiza cyane uyu mukobwa aramubwira ati si uko nabuze abantereta barantereta rwose ariko ntabwo ndabona uwo umutima wanjye ushaka ntabwo ndabona uwo duhuza uyu musore nawe yahise amubwira ati nanjye ni uko rwose ntabwo ndabona umukobwa umutima wanjye ugwaho niyo mpamvu nta musheri mfite
ku ruhande rwa ba boss rero nabo bamaze kurya maze baravuga bati mbega ibiryo byari biryoshye cyane pe maze wa mukobwa yasatite atereka ikintu yari yagamo ku meza ayikomereza akazi wa musore rero yahise atangira kubyandurura byose atoragura n'utwatakaye maze ajya kubijugunya muri puberi uyu mukobwa yaramubwiye ati ubuse koko uyu niwe uca bugufi bingana gutya ku buryo wakora ibi bintu byose ese urashaka kunyereka iki uyu musore aramubwira ati ariko nta kintu nshaka kukwereka kuko sinigeze nanabitekerezaho nabikoze ntabitekereje rwose naherekana nkubwira ko uwo nguwo ari we njye uyu mukobwa yakomeje kubwira uyu muhungu ati ubwo se uri kwigira mwiza kugira ngo nkwibeshyeho ati rwose ntabwo byashoboka sinakwibeshyaho ati abahungu ndabazi muri babi ati ubwo ngo ati mwa mushaka abantu mugenda mugashyira mu buriri bwanyu ati maze bugacya mubaca inyuma ati rwose nta mugore waca inyuma umugabo we atari kabagabo mwebwe mwarananiranye urumva ko yaratangiye no kumubwira ibintu biterekeranye kubera gahinda yari ifitiye mu mutima uyu musore nawe yasamubwira ati nta soni ati mwebwe se ati suku gukundana umunsi umwe ukabwira umuntu ko umukunda ati bwacya akagusanga uri kumucana inyuma n'undi musore maze uyu musore ahita avuga ati kose niyo mpamvu ati mba nifuza ncyazampa ngahura n'umukobwa uzankundira uko ndi atankundiye icyo mfite ati mukunda amafaranga gusa ati uyu munsi ukunda uyu nguyu ati ejo wabona umurusha amafaranga ukabukunza uwo ati imana ati abakobwa mwarananiranye ubwo baratangiye baterana amagambo bavugana bose ku by'urukundo cyane cyane ko rwose batabyumvaga kimwe buri wese yari yarahemukiwe mu rukundo maze ahita yumva ruhaze uyu musore yabwiye uyu mukobwa ati ni ukuri kose biragoye kubona umukobwa wagukunda by'ukuri maze uyu mukobwa nawe yatamubwira ati hoye byose byo bigoye ikigoye ahubwo ni ukubona umugabo ugukunda bya nyabyo akagukunda ntaguca inyuma ati umugabo murabana ati tukamuha ibintu byose ukamuha urukundo ukamuha imbaraga zawe ukamuha ubuzima bwawe bwose ati maze bwacya akaguhemba guca inyuma kandi akahagucana n'inshuti yawe uyu mukobwa ahita yigarura ati nako mbabarira ati narengereye rwose ni ukubera ko ibintu byo mu rukundo byambabaje simenye ukuntu ibyo bintu byose bije uyu musore ahita amubwira ati humura rwose wikwiyegisikiza kubera ko njyewe ibyo bintu mbizi kukurusha ndabyumva cyane yahise amubwira inkuru z'ukuntu yasanze umukobwa w'inshuti ye ari kumuca inyuma maze bose bahita bumva babyumvise kimwe maze uyu musore ahita amubwira ati njyewe ibintu by'urukundo numva narabihaza rwose kuko natekereje ko nta rukundo rwa nyarwo rubaho uyu mukobwa ahita amubwira ati mana we burya disi nakwibeshyagaho ni ukuri ndumva ko uri umuntu mwiza nkurikije n'ibibazo wahuye nabyo nibyo byaguteye kugira umutima mubi nk'uko nanjye ibyo nahuye nabyo aribyo byanteye umutima mubi ariko ni ukuri ndumva utari umuntu mubi ntabwo uri mubi pe bahise rero babiseka maze batangira kuganira bose noneho batuje kuko buri wese yaratangiye kumenya icyatumye undi amera uko ameze uko ku mugoroba rero akazi kararangiye maze bose barataha Leo akigira mu rugo yagiye kuva mu mutara akomanze maze ajya kumureba afunguye asanga ni wa mukobwa bakundanaga kera Leo yararakaye maze aramubwira ati wowe urakora iki hano uje gukora iki maze uyu mukobwa atamubwira ati ariko iyi ni inzu yanjye aha ni mu rugo rwanjye Leo yahise amubwira ati mu rugo rwanjye ati nkubure ati sinongere kukubona aha kuko sinkeneye kukubona ati rwose ati iyo nza kuba njyewe ndi umuntu mubi uriya munsi mba ndakumye n'umutwe wowe n'uriya mugabo mwari muri kuncana inyuma mukobwa ahita amubwira ati mbabarira rwose kubera ko burije Leo akamubwira ati bwakwira butakwira ntibindeba nsohokera mu rugo uyu mukobwa azana ibyo kuzuyaza maze Leo agahita amukurura akajugunya hanze ku rundi ruhande rero wa mukobwa w'umusekereteri ajya gutaha maze ari kumwe na wa musore nawe w'umusekereteri maze akareba mu ibaga ye akabonamo impapuro agatangira kubijugunya ajugunya agapapuro ati simu ndi aka kari gukora iki mu ibaga yanjye wa musore ahita amubaza ati ni ibiki nakiki se wa musore yagatoraguye ari kugasoma maze agahita amubwira ati imbyino za cazi ati none se ati aka kantu wagakuye he uyu mukobwa ahita amubwira ati ni gurupe nyine ya jazi yari yantumiye ngo nzajyeyo ariko njyewe ibingibi ntabwo bijya binshishikaza maze uyu musore ahita avuga ati ibi bintu rero ubundi bosi wanjye ntiwe ari kubiryoherwa neza kuko akunda jazi cyane uyu mukobwa ahita yeguka yari ari kureba hasi mu ibaga maze ahita yunamuka ati ntibishoboka atuzi ko na bosi wanjye ari uko nawe akunda jazi koko bikabije maze bahise bavuga bati ibi nabyo kandi twabibyaza undi musaruro maze tugatuma basohokana bonyine
bafashe rero twa dupapuro maze buri umwe agashyira bosi we amubwira ati hari groupe ya jazz rwose izacuranga rero bampaye akakantu nkakuzanire. Baragiye rero bose barahura maze baba bosi bahurira kuri table imwe, ubwo habanje kugera umugabo abayicaye baratatanya no gucuranga, hariza akanya gatabona wa mukobwa araje maze wa mukobwa ahita abaza wa mugabo ati ariko se ahantu hose ngiye urankurikira undatirekada? Ati ngiyewe bantumiye muri jazz n'umukobwa ati nanjye nuko. Maze uyu musore atamubwira ati burya se nawe ukunda jazz? Umukobwa ati cyane ndayikunda. Ati uziko ntabwo rwose ugaragara nk'umuntu wayikunda? Ati tekereza ko noneho ngewe nanjye ndarigiye no kugutumira nkabyanga kuko nabona gutabyemera. Undi ati yo ati ndabikunda cyane. Ati ahubwo uyu mugoroba rwose bigiye kuba show, tugiye kwishima cyane. Ubwo rero baratangiye baracuranga maze rwose aba bombi barishima barabinezererwa bafata amafoto. Bigeze aho uyu musore ahagurutse uyu mukobwa barabyina bari banezerewe. Uwo mukobwa rwose wabaye uw'icyitegererezo maze sinzi ukuntu baganiriye. Uyu mukobwa afata uyu musore afata uyu mukobwa agiye kumusoma, umukobwa ahita amureba nabi maze uyu musore ahita avuga ati mbabarira rwose nari ncitswe. Umukobwa ahita amubwira ati nta kibazo. Iminsi yaragiye rero irahita rwose maze aba bombi bakomeza gukorana kandi bakomeza kugenda bishimirana. Noneho ntabwo bari bagishihurana rwose, bari basigaye biyumvanamo ari inshuti kandi zikomeye. Igihe rero cyarageze maze ka kazi bari gukorana kararangira, ibyo bakoraga barabirangiza. Uyu mukobwa yabwiye uyu muhungu ati rwose ndumva mbabaye ko tutazongera gukorana kuko akazi kararangiye. Uyu musore yaramubwiye ati se hari ubwo tugiye gutandukana se none tuzatubonana? Umukobwa aramubwira ati hoya, mbabajwe nuko rwose ibyo gukorera muri biri imwe birangiye, tutazajya tubonana umunsi ku wundi. Uyu musore yaramubwira ati se wowe wifuzaga ko wazajya umbona buri munsi? Uyu mukobwa aramubwira ati mu byumweru byashize rwose iyo mbaza icyo gisubizo nakukubwira ko ari hoya kandi nini cyane, ariko ubu ngubu siko bimeze, ntabwo rwose navuga hoya ahubwo ndababaye ko nazajya kumbona buri munsi. Uyu musore yarasetse yaratutse rwose kuko bose bari bishimiranye bashimishijwe nuko bari bamaze kumerana. Uyu musore yahise abwira uyu mukobwa ati none se wakwishimira ko kuri uyu mugoroba twaza gusangira, twaza guhurira muri resitora tugasangira? Umukobwa aramubwira ati yego se, bashaka ko dusohokana? Umuhungu ati cyane. Umukobwa se abwira ati yego rwose nta kibazo ndabyemeye. Ubwo rero bahise batandukana maze ku mugoroba bahurira muri ya resitora barasangiye. Maze uyu musore abwira uyu mukobwa ati se ibiryo urabyumva gute? Undi ati biraryoshye cyane. Umukobwa abaza umusore ati wowe se? Umusore aramubwira ati nta gishya. Ubwo umukobwa yasa amubwira ati yego se, ati ariko rwose noneho nawe uri kwiyemera ati ibiryo biryoshye gutya? Umusore ati ariko nyenzi guteka ibirenze ibi. Noneho wa mukobwa yarasetse arapfa ati wowe uteka se? Ati reka rwose, ati ntukabeshye. Maze uyu musore aramubwira ati noneho ndashaka yuko ejo tuzahura kandi tugasangira, ariko tugasangira ibyo natetse. Umukobwa yahise amubwira ati yego rwose, ati nyine atazajya muri hoteli iri aho hafi utange komande maze nuna yuzu bishyire mu masafuriya uti natetse. Umusore ati narimbizi ko bikuri kubitekereze. Ati kugira ngo udatekereza gutyo nyine ndashaka kuzateka uhari uhicaye unyirebera. Umukobwa aravuga ati yewe reka rwose nzaza nta kibazo, ariko nukuri mfite ubwoba ko nzabwirirwa kuko imitekere yawe sinyizeye. Ubwo rero bwarakeye maze wa mukobwa ajya kureba wa musore kuko bari babivuganye. Ageze iwe umusore amubwira ati narangije gutegura ngo ngende tujye mu gikoni ndi buteye kureba. Yaratetse wa musore yaratetse maze ategura ameza. Umukobwa nawe araza ati reka numve ibi biryo, ariko mfite ubwoba ni ukuri. Yatamiyeho maze aravuga ati ati aracecekanirwa kuvuga ati mbega ibiryo biryoshye, ati mbega ibiryo biryoshye, ati ibiryo ntabwo bibaho, ati ubuse koko ni wowe wabitetse? Ati mana nyagasani, ati iyo nza kuba ntakuri imbere ntabwo nari kwemera ko rwose ibi nari wowe wabikoze. Ati ariko biraryoshye koko, ati ibi biryo biraryoshye, ati buse mvuga ko ari iby'ikinyejana, mvuge se ko? Ati mva, ati ntakubeshye numiwe, ati mbuze ikintu mvuga, mbuze ikintu ndenzaho, ati ibi biryo biraryoshye, ati biraryoshye koko. Ati gusa mana nyagasani, hafite amahirwe rwose umukobwa uzagushaka. Uyu musore yarasetse aravuga ati ariko nawe wikabya? Ati rwose, ati ntabwo birenze, ati ibi ni ibintu bisanzwe. Baranezerewe.
zirewe rero maze basezeranaho barataha ariko wa mukobwa kimara gusohoka hashise hinjira wa mukobwa akundanaga na rewe kera ahita mubaza ati uriya mukobwa uvuye hano se nuwahe nuriya susike y'utereta nuriya wansimbuje rewe atumva nsohokera mu rugo kubera ko shari wanjye asigaza hano uko abishatse sinteka no rwose ko ashaka gusanga ha maze akaba yababara kuko sinifuza kumubabara kumubabaza nsohokera mu nzu wa mukobwa ati hoya ndagukunda rwose sinjaka gutaha ndashaka kuguma hano rewe yarongera amufata amujugunya inyuma y'urugi nkuko yajyaga abigenza uyu mukobwa nawe ati buretse sha nazakwereka ntabwo birangiriye aha rwose ku rundi ruhande ariko wa musekereteri wa Kerry yatangiye kujya muserereza ati bosi ati hano ari guhumura urukundo ati ndikumva umuntu uri mu rukundo rwose ati niba ndi kurota ati niba ari nyabyo kuko ari kuhahumura ati ariko ndi kurukumva pe ati rwose hano hari umuntu uri mu rukundo maze bosi we agaseka araseka maze umusekereteri aramubaza ati bosi ninde koko uri kuguha urukundo muri iyi minsi ntumbwire ko ari wowe ndi gutekereza mu gihe rero akibivuga ubwo rewe yahise yinjira yaraje gutwara Kerry ngo basohoke maze Kerry ahita abwira sekereteri we ati aha ati aha ndagukura ibyishimo nizere ko wahabonye ntiwongere gushidikanya nahangaha baba sekereteri bombi bahise bakubitana mu biganza maze barishima koko baraserebra bati ibintu byacu rwose byagezweho ibintu byacu byabaye amahoro abakozi babiri rero nabo barahuye maze uyu muhungu abwira umukobwa ati ariko ni ukuri nanjye naragukunze iki gihe cyose tumaranye ni ukuri ndagukunda kandi cyane numva natwe twagakwiye kwihuza rwose maze tukagera kure uyu mukobwa aramubwira ati nta kubeshya rwose nanjye ndagukunda naje gusanga ari wowe nari ntegereje birashoboka ko ari wowe wari w'inzozi zanjye igihe ni iki rero rwose nanjye naragukunze aba bombi barahoberanye maze nabo bemeranya kuzabana ku rundi ruhande rero baba bari muri biro maze rewo afite akantu k'impeta mu ntoki wa musekereteri warinjira akamubwira ati bosi nahase bigeze ati nuko bimeze ati mana we ati ndishimye koko ati none se ati rwose ati kandi felicitation ati ndishimye aho bigeze maze bosi bati uretse kumubwira ngo felicitation kuko mfite impeta ariko ntabwo aranyemerera uyu musore atamubwira ati nta kabuza rwose ari bukwemerere ibyo ndabyizeye ijana ku ijana bosi ati reka tegereze turebe uyu rewe yakomeje abwira uyu mukozi ati ndumva n'ukuri atari ngiyeho nzarota mbanye n'uyu mukobwa ndamukunda cyane bikabije uyu mukozi we nawe akamubwira ati burakugira vuba kugira ngo abantu bose bamenye ko rwose yafashwe atagihari hatazagira undi gutanga uno musore ahita avuga ati niyo mpamvu ugomba kubyihutisha uyu musore uyu mukozi ahita abwira bosi ati nimugire vuba ahubwo mutubere urugero kugira ngo natwe tumenye ko byacu tuzabigenza uyu mubosi ahita amubaza ati yego se wowe na sekereteri wa Kerry undi ati yego ati cyane maze uyu mubosi ahita avuga ati ati hari ahantu haraduhiriye ati njyewe na bosi we nawe na sekereteri we ati nukuri ku Imana ibintu ni byiza ati ibintu biraryoshye cyane ati gusa ndanezerewe ku bwacu twese rero yahamagaye wa mukobwa inshuti ye aramubwira ati tuza guhurira muri resitora ubwo rewe yari yiteguye ko ari bumwambike impeta yabwiye uyu Kerry ati ndaza kugufata nta kibazo rewe rero yagiye gufata Kerry kugira ngo bajye muri ya resitora maze bari gusohoka imodoka ihita ibakubita ubwo iyo modoka yashakaga gukubita Kerry kugira ngo apfe ni wa mukobwa rewe yanze washakaga kwica Kerry maze yagiye kugonga rero maze rewe aba yamubonye ahita asunika Kerry hirya maze ya modoka ikubita rewo ariko bitari cyane ubwo rero wa mukobwa yahise yiruka yumvaga ahari yishe umuntu yageze mu rugo rero asanga polisi yamutanze maze bahita bamufata bajya kumufunga ubwo rewo nawe bamujyanye kwa muganga ariko basanga nta bikomeye birimo maze bamugarura mu rugo akigera mu rugo rero Kerry yaje kumureba maze bicaye bari kuganira Kerry ari kumubwira ati ni ukuri Imana ishimwe ko nta muntu watuvuyemo kuko rwose hari hagombaga kumeneka amaraso rewo yahise amubwira ati ni ukuri nanjye ndi gushima Imana wa mukozi rero yahise amubwira ati none se bosi imyiteguro y'ubukwe iracyakomeje maze Kerry ati ubukwe bwande se maze rewo ahita yaka impeta wa mukozi we yari yayimubikiye ahita yimwaka ahita amubwira ati ubukwe bwanjye nawe ati ndashaka kwa ati zari ikiganza cyawe
Lewe yahise afata impeta maze afata ikiganza cya Sheri we aramubwira ati none se wakwemera kunyuzuza, wakwemera kuba urubavu rwo mu mbavu zanjye, wakwemera se kuba icyuzuzo cy'umutima wanjye, wakwemera se kuba uwanjye ubuzima bwanjye bwose. Wa mukobwa aramubwira ati ndabyemeye rwose, ndagukunda cyane, ubu ngubu umenye ko noneho abagabo beza babaho, menye ko umugabo muzima agihari, ntabwo rwose bose ari kwa kundi nabitekerezaga, ndagukunda cyane kandi rwose ndifuza kubana nawe ubuzima bwanjye bwose. Ubwo yamwambitse impeta maze barahoberana, babasekretari barishima bakoma mu mashyi. Wa wundi w'umuhungu ahita abaza w'umukobwa ati none yanka se uzayigura? Abandi nabo bati inka, inka igenda ite se? Maze bahita bavuga bati uyu nguyu yavuze ko nimukora ubukwe azabagurira inka. Maze bahita bavuga bati ntimutubwire ko ibi bintu byose mwari bubiri inyuma. Umukobwa yahise aseka ati cyane tubiri inyuma guhera kuri za kado za mbere kugeza kuri randevu za zindi z'akazi kugeza ku gukorana kwanyu kugeza kuri cazi twari tubiri inyuma. Uyu mukobwa yahise avuga ati ubuse mbarakarire cyangwa nkora iki? Uyu musore yahise avuga ati oya rwose ntabwo tugomba kubarakarira ahubwo turishimye. Aba basazi rwose badukoreye umuti kubera ko batumye aka kanya tuba turi umuryango turi hamwe. Barishimye maze bahobera b'abakozi babo bati mwarakoze kuduhuza. Ubwo rero inkuru yacu nuko irangiye. Niba yagushimishije ntugende udakoze subscribe, ukore like, share na comment kugira ngo igere kuri benshi. Iyo ni inkunga ikomeye kandi ubu duteye. Ndabakunda cyane.